tubahaye ikaze mu makuru avugwa mu binyamakuru yo kuri uyu wa mbere ukwakira 2024. Abenshi bagenda n'amaguru. Abanyakigali 26 bafite akazi nibo bakoresha imodoka za rusange gusa. Inkuru dukesha igihe.com, ubushakashatsi bw'ikigo cy'ibarurishamibare bwagaragaje ko abanyarwanda bari ku isoko ry'umurimo bakoresha imodoka za rusange bagera ku 8% mu Rwanda hose, mu gihe abo mu mujyi wa Kigali benshi bakoresha uburyo bwa rusange mu kujya cyangwa kuva mu kazi ari 26%. Muri Werurwe 2023 mu Rwanda hatangajwe ibyerekezo by'imihanda byiyongereyemo 12 bishya, bituma mu mujyi wa Kigali honyine habarurwa ibyerekezo cyangwa imihanda 79 ibonekamo imodoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange. Imibare igaragaza ko abagenda mu modoka za rusange bazikoresha cyane mu masaha yo kujya mu kazi no mu gihe cyo gutaha bakavuyemo. Kubera imodoka 200 zitwara abantu mu buryo bwa rusange ziheruka kugurwa, imirongo miremire muri gare yamaze gusa n'iyibagirana. Raporo y'igihembwe cya kabiri yerekeye umurimo mu Rwanda, Labor Force Survey y'ikigo cy'igihugu cy'ibarurishamibare igaragaza ko abanyarwanda barenga 8.3 bafite imyaka yo gukora, mu gihe 4.3 ari bo bari bafite akazi, naho abandi biganjemo abatari ku isoko biteguye gukora akazi, mu gihe abashomeri barenga 800. Mu bafite imirimo bakora mu mujyi wa Kigali harimo abarenga 61% bajya kazi n'amaguru, mu gihe 25.9% bakoresha uburyo bwo gutwara abantu mu buryo bwa rusange, naho 12.7% bo bakoresha ibinyabiziga biguriye. Mu yindi mijyi ho abajya mu kazi n'amaguru babarirwa kuri 75.3%, abagenda n'imodoka za rusange bo ni 14.5%, mu gihe abakoresha ibinyabiziga byabo bwite ari 10.2%. Abatuye mu bice by'ibyaro bakoresha ibinyabiziga byabo bwite bagiye mu kazi ni 5%, mu gihe abakoresha imodoka za rusange ari 2%. Raporo ya Banki y'Isi igaragaza ko ubukungu bw'u Rwanda buhagaze. Yagaragaje ko abakora akazi batigeze biga n'abasoje amashuri abanza bahembwa impuzandengo y'ibihumbi 26 by'amafaranga y'u Rwanda. Abize icyiciro rusange bahembwa ibihumbi 40 by'amafaranga y'u Rwanda, abasoje ayisumbuye bagahembwa ibihumbi 100 by'amafaranga y'u Rwanda, naho abasoje kaminuza bagahembwa impuzandengo y'ibihumbi 200 by'amafaranga y'u Rwanda ku kwezi.